Nitwa Claude Tsengimana ndabasuhuje mwe mwese mukomeje gukurikira televiziyo Isango Star uyu ni umwanya w'ikiganiro iterambere ry'umugore nkuko mubibona ndi mu ruganda rw'imyenda ruganda runini cyane nyuma yanjye murahabona abadozi b'imyenda n'abadozi benshi cyane by'umwihariko abenshi bakubiyemo n'abagore bishyize hamwe mu rwego rwo gukomeza kwiteza imbere hari ibazo byinshi hanze ahangaha bamwe muri mwe namwe mufite mwibaza muti mu Rwanda nta materials nta bikorwa bihari nta nganda zihari za basha gutunganya imyenda abanyarwanda twese twakwambara iyo bavuze made in Rwanda imyenda yakorewe mu Rwanda ko tudakora ibitenge babishatse kuvuga iki ibi byose turi buze kubisobanukirwa muri iki kiganiro kuri kamera ndi kumwe na Hamisi ndi kumukiza ni umfashije kugira ngo aya mashusho abe abageraho nkuko muyabona ndi kumwe rero na AMG Apparel Manufacturing Group ari nayo yafashije aba bagore kwishyira hamwe ndetse n'abagabo barimo bari buze kutubwira byinshi bitandukanye ndetse kubufatanye na Women Chamber cyangwa se n'irindi tsinda n'undi muryango ufasha abagore gukomeza kuzamuka no kwiteza imbere ni mukanya gato rero nkaba nakira abagiye kutugezaho ibikorwa bitandukanye bakora turaza kuganira n'abakozi badozi barimo hano batubwire icyo uyu mwuga bafasha muri rusange ndetse no kuba bakwishyira hamwe n'iki byabongereye n'iki byagabanyije ku bigendanye n'imikorere yabo yo kuba bakora imyenda AMG Apparel Manufacturing Group hamwe na Women Chamber nkuko mubibona kufatanye bwabo aba bantu bose barimo hano bafite icyo gukora nibo badoda imyenda yingi yitwambara hari amashati tubona yararangiye ntitwibaza uburyo yakozwe iyi ni process niyo mpamvu Isango Star iba yahageze ngo turebe koko iyo bavuze ngo uyu mwenda wakorewe mu Rwanda uba wahakorewe cyangwa nibiva hanze bakandikaho ngo ni made in Rwanda kandi wenda byaravuye mu yandi mahanga ndi kumwe rero n'ugiye kutangirana natwe twigisha uburyo batangira kudoda umwenda si shati kugira ngo yuzure babyagenze bite ikaze kuri micro za Isango Star Murakoze cyane nitwa Rosalie Gicanda nkaba ndi umwe mu banyamigabane ba AMG nkuko mubibona njyewe ndi umuyobozi w'iyi kampani yitwa Promode Kigali tukaba twebwe dukora imyenda y'abagabo amashati n'amapantaro ariyo mubona ahangaha kugira ngo rero umuntu agere ku ishati iyi ahera kuyitekereza birumvikana akavuga ati ngiye gukora ishati y'abagabo ngiye gukora ishati ifite design runaka icyambere uheraho ni ugutekereza design ugiye gukora muri uwo mwenda iyi ngiyi nkuko muyibona ha ni design isanzwe classique y'amashati y'abagabo twita classique y'amashati y'amakaravati ariko ushobora kwambara utashyizeho na karavati ikaba ifite amaboko maremare ishobora no kugira amaboko magufi ubwo akaba ari cyo kintu cya mbere uheraho gutekereza icyo ugiye gukora warangiza gutekereza iyo shati ugiye gukora na design ugiye kuyiha ukayikorera icyo twita mu gifaransa patron ugashushanya ibice byose bigize iyo shati ugiye kudoda kugira ngo uze kubyifashisha ukata nk'iyi mubona n'ukuboko kushati iki kindi igipande mubona hano ni kimwe cya kabiri cy'ishati y'imbere iki kindi mubona hano nacyo ni kimwe cya kabiri cy'ishati mu mugongo iki ngiyi mubona ni core ry'iyo shati iyi nicyo twita mu Kinyarwanda sinzi ko ndi bubivuge twita sous-col iyi ni empiècement y'ikoro yo mu mugongo kuko ni nayo design twahisemo iyi ikindi gipande mubona aha ngaha kikaba ari cyo icyo ku kuboko ariyo poignet y'ukuboko bisobanuye ngo ugiye kudoda ishati nta gufata igitambaro ngo ukate
banza gushushanya ukanakata ibipapuro ndabona ibyo ari ibipapuro nibyo wambwiye ngo byitwa patron mbere yo gukata ishati mbanza ngashushanya ibyo bice bigize ishati ku rupapuro akaba ari byo nifashisha ku mwenda biranashoboka no gukata ku mwenda udakoresheje patron ariko icyo gihe wangiza umwenda kandi ntukaste vuba byihuse iyo ufite patron ushobora no gukata imyenda 500 icyarimo ariko iyo utayikoresheje ntushobora kubikora donc icyambere patron igufasha gukata imyenda myinshi icyarimwe ikagufasha no kwekonomiza umwenda no kuba ukasa imyenda 500 yose ikazisa kandi ingana kuko yakoreshejwe na patron ariko iyo ukoresheje ijisho ryawe rimwe na rimwe ziza zitangana hanyuma nyuma yo gutegura ibi ngibi hakurikiraho iki kindi rero iyo umaze gutegura patron yawe warangije haza guhitamo umwenda ugiye gukata akaba dufasha urugero uyu ni umwenda tugiye gukata icya mbere dukora ubwo tuba tugeze ku rwego rw'uwo twita cutting ngira ngo ndi kubabyita cyangwa se ukata shobora kumwereka akabereka igikurikiraho icyakora kugira ngo umwenda ukatwe
Ndi kumwe n'umuyobozi wa Women Chamber araza kutubwira Women Chamber twumvise bavuga cyangwa se PSF niki muri rusange se irafasha iki AMG aba bagore bari kwiteza imbere aba bari kudoda cyangwa se abagore muri rusange mu guharanira iterambere ry'umugore ikaze kuri micro za Isango Star mwatangira mutwibwire muraho murakoze kandi nitwa Agnes Samputu nkaba ndi umuyobozi ibyo mwise Women Chamber akaba ari ihuriro ry'abagore ba rwiyemezamirimo bose bo mu Rwanda. Women Chamber rero urwo iryo huriro rikaba ari rimwe mu mahuriro agize urugaga rwa ba rwiyemezamirimo bose ari ryo PSF ari Private Sector Federation. Iyo PSF urebye niwe papa wacu. Kubera ko PSF ihuriwemo n'abagabo n'abagore bose ba rwiyemezamirimo mbese abacuruzi muri rusange hakaba harimo kubera ko mukunda gukoresha chemba ari nk'icyumba mbese ni 10 muri izi 10 burebye ubundi harimo umunani amahuriro umunani ajyanye n'icyo ayo mahuriro ahuriyeho akora niba ari abari mu buhinzi niba ari abari mu rukerarugendo niba ari abari mu bukorikori niba ari mu bucuruzi bw'ubucoshu n'ibindi bisanzwe mbese cyangwa se ikoranabuhanga ariko baje kureba basanga hariho amahuriro abiri bayise nk'aho ari special ariyo ryo huriro ry'abagore ba rwiyemezamirimo ni ihuriro ry'abakiri batoya ry'urubyiruko kubera iki ko basanze uretse imbogamizi bahura nazo hari n'amahirwe bahuriraho nuko rero ihuriro ry'abagore ba rwiyemezamirimo ryashyizweho mu mwaka w'ibihumbi 2005 mbese bakaba mu byo dushinzwe mbere na mbere dufunshinzwe ubuvugizi tukakora ubuvugizi kugira ngo duhe imbaraga nkuko bababwiye mwarimo batubwira ati batubwiye yuko tubaha imbaraga nibyo imbaraga zose zishoboka ko twabaha tuzibaha tubicishije mu miyoboro itari myinshi nk'ine cyangwa itanu ariko bitanga ibikorwa byinshi hari nko kubakorera ubuvugizi murazi kenshi abantu bashobora yaba muri business cyangwa n'ahandi bashobora guhura n'imbogamizi bashobora no guhura n'inzitizi zimwe na zimwe twebwe rero ko dukorana ari leta ari n'ibindi bigo byose bishobora kubavuganirira bishobora kubafasha bigakoraho izo nzitizi batugezaho imbogamizi bafite noneho tukabavuganirira tukazikuraho hari ibindi bintu dukora ducishije mu mahugurwa murabona kenshi abantu bagize batya bamva bati turize turava mu ishuri tujye tubona akazi ko murabizi kuko twese tubonye amadiplomes ko twabona akazi gahunda ya leta yaje ibashishikariza kwihangira imirimo nuko bamwe bagize batya bisanga bari mu bucuruzi kubera iki kubera ko butuma bahindura imibereho yabo ni ingo zabo amafamiye yabo n'igihugu mbese kigatera imbere ariko muri uko kubyo bibijyamo kenshi ugasanga ntibabifitiye amahugurwa rero tugenda tubaha amahugurwa bitewe n'icyo bifuza guhugurwamo ari uguhokora business plan zabo ari ukumenya uburyo batanga imisoro kuko ni ngombwa ibyo byose bitewe n'icyo bifuza tugenda tubibashakira tukabibahuguramo ikindi dukora cyane cyane ni ukubahuriza hamwe tukabahuriza hamwe noneho bakaganira n'abandi umwe akabwira undi aho yacinzira aciyemo imbogamizi yahuye nazo aho yahari amahirwe bityo bakungurana ubwenge ikindi tubahuza n'amasoko muri uko kubahuza nabo no kubahuza n'amasoko bituma baguka bakarenga aho bari bari bakagera ku yindi ntera ibyo byose rero tubikora kubera ko twaganiriye nabo tubikora kubera yuko tugira amanama
noneho ayo muri ayo manama bakagenda batugezaho ibyo. Hari abagore benshi usanga bakirimo gushaka cyangwa bakirimo kurwana n'ubuzima ngo bave mu buzima bubi barimo bazamuke batere imbere nabo bagira ubuzima bwiza nk'aba bahoze ari abazunguzayi. Anyways baracyana ariho hari abagore bagikora ubuzunguzayi bakirukankana imyenda ibiri mu ntoki bakwepana na leta ko ari ubucuruzi bw'akajagari butemewe bahetse abana. Turacyumva impanuka kubera ubuzunguzayi, hanyuma nkamwe mushinzwe iterambere ry'umugore mubafasha mukanabashakira ubuzima mubakura hehe kugira ngo bazagere muri iyo women chamber cyangwa se icyo cyumba cy'umugore, abo bagore barwiyemeza mirimo babakura he? Barabahamagara mubasanga kuri tere aho baba bari hirya no hino kugira ngo babagereho nabo mubafashe kuzambura imibereho yabo mubasanga hehe? Murakoze. Nibyo mu byo dukora cyane cyane twifunababwiye ko tubahuriza hamwe kugira ngo batere imbere. Nk'abo ngabo bo mu mihanda nabo baraduhangayika, ari abo mu mihanda, ari abari no mu ntara. Ubu twatangiye gahunda yo kuva mu biro tukabasanga aho bari. Nk'uguhaye nk'urugero, na mu kwezi kwa 12 twagiye Muhanga tubona abagore duhura nabo, ari abari bari mu makoperative, ari abo ngabo bakiri mu cyo bita informo batarishyira hamwe ngo mbese bakora ubucuruzi bwimbitse. Twebwe ni twebwe tugenda tubasanga aho bari tukamenya ibibazo bafite ni ibihe, noneho tukabashishikariza kwishyira hamwe kuko iyo bishyize hamwe hari byinshi byoroha noneho bakabasha kugenda bakura. Nk'inaha ngaha Kigali twakoze nk'ibyo ngibyo, twabitangire ku batayeri umwaka ushize. Umwaka ushize twarebye ahantu hari abagore bakoraga bonyine bafite twaterie duto cyangwa se ku mabaraza, sibyo gasanga afite akantu k'akabaraza na kamashini kamwe kanyonganyonga, nibwo ariko singa sukuga kerensa kuko nta uyoberwaho yaturutse nuko batangira bakagenda bakura. Rero tubakoresha inama tubabwira ibyiza byo kwishyira hamwe, nibwo biyandikishije ndetse n'ikimenyimenyi dore aho bigeze kuri IMG kubera ko bishyize hamwe. Gahunda yo kwishyira hamwe ni gahunda nziza ya leta, dushishikariza abadamu bose bari mu nshingano zacu. Nari mbabwiye ko mu kwa 12 twagiye Muhanga, mu kwezi kwa mbere twagiye Nyagatare, uku kwezi no kwezi kwa gatatu turajya Musanze, dukomerezeho n'ahandi kuko turashaka kujya muri district zose. Rero muri gahunda dufite kuko twabihagurukiye ari abo bazunguzayi, ari abo ngabo bose bakora ubucuruzi butahuje n'amategeko, kugira ngo tubashe kubinjiza muri uwo muryango munini wa rwiyemezamirimo, turabanza tukabakangurira kumenya cembo, tukababwira icyo dukora n'ibyiza byo kwihubumbira hamwe muri icyo cyumba nk'uko mwakise. Rero ubwo twafashe izo ngamba zo kujya mu ma district, ingamba nini yindi dufite nuko tuzajya tugira umuntu ubwo twabyita mu representative wa chamber muri buri district, ku buryo uwo muri umuvugizi wacu cyangwa uduhagarariye muri district azajya bari umugore wa rwiyemezamirimo, agira abandi bamufasha ku buryo tuzagera no ku rwego rw'umudugudu. Ni ukuvuga niba tubikoze ku buryo tugera n'uri mu mudugudu tukamumenya, ubwo ni uko tuzagenda turebera uburyo tubahuriza hamwe, atari ukubahuriza hamwe kuko batuye hamwe gusa, tuzababumbira hamwe dukurikije n'ibyo bifuza n'ibyo bakunze. Ko buryo ukora ikintu ukunze, mwese twese duhuriye ku kintu cyo gukunda gucuruza, ariko umwe ashobora gukunda gucuruza ibiribwa, undi agakunda kudoda, undi agakunda guhinga. Abo bose rero bitewe n'icyo bakora, n'icyo bifuza, n'icyo bakunze, n'ikiri hafi yaho kijyanye naho batuye, kuko ari ubucuruzi bushobora kuba borohera ahanaha ariko ntibwe bwakoroha ahandi. Donc muri iyo rero gahunda dufite yo kubahuriza hamwe rwose turabazirikana kandi tugenda tuborohereza ku buryo ufite imishinga nawo turawakira tukawushyigikira tukamwunganira ku buryo uwo mushinga ushobora no kuba wagera no ku mabanki
amabanki akaba turabanza tukabategura ari nayo mpamvu tutabikora twenyine dukorana n'abafatanyabikorwa nk'ubu hari umushinga imishinga myinshi n'amaprogramme menshi n'amaproje menshi turimo dukora turayakora mu bufatanye bwa Trademark East Africa dufatanyije na USAID abanyamerika bari imishinga bari imishinga yose turimo dufata dufitanye amasezerano y'imyaka iniri imbere ku buryo ibyo byose barabidushyigikiyemo n'usukuvuga ko nta bushobozi dufite ubushobozi burahari ubigisigaye nuko bageraho nibyo byo ngibyo twatangiye tukabageza ku yindi ntambwe hari na ngurizashore nabo dufitanye amasezerano twakoranye partnership twasinyanye MOU no muri izo ngendo tugenda tujyamo tujyana nabo nubu mukwazi gushize twajyanye Nyagatare tugiye no kujyana Musanze nahandi hanyuma turimo dusoza umugore cyangwa igitsina gore cyangwa umukobwa wifuza nawe kuba yatera imbere wa wundi ugifite ubuzima butaragikomera cyangwa se bwa buzima butameze neza wa wundi ukiri ku muhanda akaba yakurikiye ikiganiro tugiranye uramugenera ubuhe butumwa ubutumwa mugenera ni ukumubwira ko atagomba kwiheba ni ukumuremamo icyizere tukaba twifuza ko rwose yatugana igihe cyose ashobora kutugana ashobora gutanga na nimero yanjye ubwanjye akampamagara tukankamurangiraho dutukorera akaza akatugezaho ibyo yifuza noneho tukareba ibyo twubakana nawe nabagenzi be mu rwego duhishingiye ku byo yifuza naho ageze ku buryo yateye imbere umuryango w'ugatera imbere cembitera imbere n'abagore bose ndetse n'igihugu cyose kigatera imbere kuko no muri gahunda dufite ntabwo duhagararira ku Rwanda gusa turimo turagura n'amarembo tugana no mu bindi bihugu Isango Style abashimiye cyane murakoze cyane namwe dushyiriyeho akadomo rero ku kiganiro twagiranye ni ikiganiro cyitwa iterambere ry'umugore muzajya mukurikira buri wa gatandatu saa moya z'umugoroba kugeza isaa mbiri z'umugoroba hamwe nanjye Claudette Nsengimana hanyuma twaganiriye n'abagore byinshi bitandukanye mwumvise ibitekerezo byabo yaba barimo bakora imyenda abadozi cyangwa se abayobozi babo babahagarariye babakorera ubuvugizi mu ntara zitandukanye z'igihugu umugore rero nawe ashobora kuba yakwiteza imbere nawe ashobora kuba yagera kuri byinshi aramutse yitinyutse ndetse agakura amaboko mu mufuka akabasha kuba nawe yagira umusanzu ashyira ku iterambere ry'umugore ndetse no ku iterambere ry'igihugu muri rusange reka tubararikire rero kuzakurikira ikiganiro cyacu cy'ubutaha n'ubundi tuzaba twagize undi dusura nawe umaze kugira byinshi yigezaho mu buryo bwo kwihangira umurimo no kwiteza imbere hanyuma rero mukomeze munakurikire gahunda zitandukanye za television Isango Star kuri technique nari kumwe na Hamisi ndi kumukiza yanditswe Claudette Nsengimana Imana ikomeze ibarinde fine.